Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati niba hari ushaka kunkurikira ajye yiyibagirwa ubwe aheke umusaraba we maze ankurikire. Kuko uzashaka gukiza ubugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe arya girira azabukiza. Umuntu watunga isi yose ariko akabura ubugingo bwe byaba bimumariye iki? Cyangwa se umuntu yagurana iki ubugingo bwe? Kandi umwana w'umuntu agomba kuzagaruka mu ikuzo rya se ashagawe n'abamarayika, maze ubwo akagororera umuntu wese akurikije imigirire ye. Ndababwira ukuri, mu bari hano harimo abatazapfa batabonye umwana w'umuntu aje mu ikuzo ry'ingoma ye. Iyi ni ivanjili ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, nyagasani Yesu arabwira abigishwa be ingingo shingiro yo kumukurikira. Nuguheka umusaraba wawe, nukwakira ibyo aguha. Kandi ibyo aguha ntabwo ari bya byishimo by'isi, si wa mukiro w'isi, ahubwo ni umukiro w'ijuru unyuze ku musaraba. Atushaka kunkurikira yiyibagirwa ubwe aheke umusaraba we maze ankurikire. Twibukiranye ko ibyo yabivuze igihe yari amaze kubwira intumwa ze ko nawe azababara, ko azashinyagurirwa, ko azabambwa ku musaraba. Maze Petero akamubwira ati nyagasani, ibyo ntibikabe, ibyo ntibigukwiye, ntabwo bagomba kugusuzugura. Uzihagarareho, uhagarare ku cyubahiro cyawe, ntuzemere umusaraba. Muzi ko Yesu yamugaye cyane, aramubwira ati jya kure yanjye sekibi, jya kure yanjye, ibitekerezo byawe ntabwo ari byo by'Imana. Yesu Kristo rero yeruriye bose ku inzira y'umukiro. Inzira y'umukiro ari umusaraba, niwo yaciyeho kugira ngo natwe adukize. N'uzashaka gukira muri twebwe agomba kurangamira uwo musaraba, agomba kwakira uwo musaraba kandi akawuhekana ibyishimo. Umusaraba wawe ntabwo ari Yesu Kristo uzawutwara uzawuheka. Ibibazo byawe ntabwo ari uzabisubiza, uzabiheka, ariko azaguha uburyo bwo kuheka. Uzagira ibyo bibazo ntabwo ari uzabyirengera, ahubwo azaguha uburyo uzabirangiza. Numurangamira birumvikana, nutumva ko ari ugomba kwirwanirira. Byanga bikunze iyo ntera y'umusaraba ni wowe ubwawe ugomba kwakira, ariko ukawakira uzi ko wa Yesu Kristo ubwe, maze akaguha uburyo bwo kuwutwara kandi wishimye. Bavandimwe rero tuzirikane ibyo byose, kuko Yesu Kristo ashobora kutubwira ko utazaheka uwo musaraba, utazakira uwo musaraba, azaba gatoyi. Igihe umwana w'umuntu azazira, azagaruka mu ikuzo ashagawe n'abamarayika, azagororera umuntu wese akurikije imigirire ye. Azakugororera cyangwa azaguha igihano. Kugororerwa biriho no guhanwa biriho. Bavandimwe rero twumve ko kugororerwa bizaca ku musaraba byanga bikunze. Uwo musaraba twakire, twakuhunga, ariko kandi tumenye ko
tutwaye kubw'imbaraga za nyagasani, tugutwaye bitari ku bwacu ahubwo ku mbaraga za nyagasani. Tumufashe, tumusabe rero imbaraga zo kwakira imisaraba yose twihunza, imisaraba yose twihunza. Ubu muri aka kanya buri wese yagombye kudoma urutoki ku musaraba afite, kuko umusaraba wacu ufite izina, ufite n'isura. Ni mu rugo rwawe, n'uwo mwashakanye n'abana bawe n'abavandimwe bawe, n'akazi kawe n'umurimo wawe ugutunze, wenda ukubereye umusaraba, ukubereye umutwaro. Ni n'ibindi wenda ntavuze, ugenda wanga kureba mu maso, kureba imbona nkubone. Kubihunga si umuti, guhunga ikibazo si umuti, guhunga umusaraba si umuti. Kuko aho uzahungira hose uzasanga ahubwo ariho bikomeye. Nka wa muntu wabwiye nyagasani ngo, nyagasani ngo wampaye umusaraba uremereye rwose, ngo ndagira ngo mpindurire, ndagira ngo mpindurire. Nyagasani ngo amwereka ahantu nkangaha huzuye imisaraba y'abandi bantu, tigenda uhitiremo. Ngo aragenda arazinguruka abona yose ari minini iremereye, noneho mu gihe cyo gusohoka aravuga ati uyungu ndabona ari unkwiye, arebye asanga ni wa wundi we, ati si wo nari naraguhaye. Nawe rero nyagasani ntiyaguha umusaraba ataguha imbaraga zo guheka. Umusaraba yaguhaye uwakire kandi ushime, kuko ari wo uzaguhesha ingororano nyinshi mu ijuru. Nyagasani Yezu nabane namwe.